الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نما إندا متنزيزا ريرو كونجي كوبي فوريزا إبجيزا ndetse n'umugisha muri gahunda zanyu za buri munsi. Nkuko bisanzwe rero dusanzwe tuganira kuri khutba uko zagenze. Khutba y'uno munsi rero ya nyuma y'Eid, tunashimira Allah subhanahu wa ta'ala mu kuba adushoboje kurangiza igisibo neza, ndetse n'Eid ikagenda neza. Dusaba Allah ko yadushoza gukomeza gusiba, kubishyura no gusiba ya minsi itandatu ya sitatu Shawwal ku bantu bose, kugira ngo bazabashe kubona ibyiza siba. Ubwo rero khutba z'uno munsi uko zagenze, haba khutba ya Haram Makka cyangwa se ya Masjid Nabawi, ndetse na khutba zo mu Rwanda ahantu hagiye hatandukanye, kuri uyu munsi, umunsi wa cumi ukwezi kwa kane 2024 bihura n'ukwezi kwa cumi itariki ya gatatu mu 1445 mu kwezi kwa Hijri cyangwa se nyuma y'imuka y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam. Imaka rero hasarishije umushekhe bita Abdallah Juhani, aho yagaragaje rero bimwe mu bintu bitatu byagaragaye muri khutba y'Ijuma. Yagaragaje ko fa inna ifsadul a'mal ba'da islahiha dalilun ala masir mufsiduha ila fard wal hirman. Yagaragaje ko icyangiza ibikorwa nyuma y'uko byari bimaze gutungana ni ikigaragaza yuko uwabikoze cyangwa se ukora ibyo byaha cyangwa se kwangiza ibyo byiza yari amaze gukora, yamaze guhabwa ikarita y'umutuku cyangwa se atakiriwe ibikorwa bye. No mu byo yavuze rero, yabyiriye inama abantu mu gusenga Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala no kumugaragira nk'uko bari basanzwe babikora muri Ramadan. Icyo yasorejeho rero ni ukugira inama gusiba ino minsi itandatu ya sitatu Shawwal, dore ko hari abantu benshi basiba kwezi kwa Ramadan bikahita birangira. Dore ko umuntu wasibye kwezi kwa Ramadan yakusoza agashyiraho sitatu Shawwal, ahembwa nk'umuntu wasibye umwaka wose atarya. Hanyuma rero tukurikije khutba aho yatanzwe n'umushehe witwa Ahmad bin Talib Humaidi, aho yakomeje agaragaza inama baranzwe n'amakosa cyangwa se na taksir n'intege nke muri uku kwezi kwa Ramadan, yuko batagomba kwiheba. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, mu by'ukuri Allah ababarira ibyaha byose kandi ari kumwe n'abamwicuzaho cyangwa se abamwiringira kandi batiheba. Nanone mu byo yagaragaje yagize ati fakun abdan rabbaniya wala takun abdan ramadaniya wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ngo ntukabe umugaragu wa Ramadan ahubwo uzabe umugaragu wa Allah usenga muri Ramadan ndetse na nyuma yaho, kandi uzakomeze kugaragira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala kugeza ku munsi wawe wa nyuma, kugeza urupfu rukugezeho. Nanone mu byo yagaragaje mu nama cyangwa se muri resulta z'abantu bazagenda babona, agira ati man wafa ufiya lahu, uzatunganya Allah azamuha ingurane yabyo, ومن نقص نقص منه, kandi uzagira intege nke ndetse no gukora nabi azaba yihuguza cyangwa se ibyiza bizabiva muri we mu bikorwa bye, ndetse ومن طفف, uzagerageza kwiba no kugira ubutiriganya mu bintu, faqad alimtum ma qila fil mutaffifin, amenye ko cyangwa se mwamaze kumenya ibiri muri aba bantu bagira ubutiriganya cyangwa se babeshya ibiri muri suratu al-mutaffifin. Tugaruke rero mu Rwanda, khutba zagiye zitangwa harimo na khutba z'ibyiza byo gukora iki, ibyiza byo kugandukira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. None takwa cyangwa se gutinya Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala khairu zad, ni ukuvuga ngo ni impamba ikomeye cyane cyangwa se impamba iruta izindi, nk'uko Allah bitubwira muri Qur'an agira ati watazawadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab, kaba twabonye mu byiza byawo cyangwa se ibyiza byo kugandukira Allah kumutinya, yuko harimo ko Allah akugirira impuhwe, Allah
abari kumwe n'abagandukira Allah kandi Allah atanga amafunguro kuri babandi bamutinya ndetse oyaruzukuhu min haythu la yahtasib akabagaburira akabahiriska akabaha amafunguro mu buryo batari biteze. Allah rero abaha ubusohokero mu nzira z'inzitane akabaha na riski mu buryo batari biteze. Ubwo ibyo rero turamutse turebeye hano khutba zagiye zitangwa, inama zagiye zitangwa muri izi khutba tukazikurikira, icyumweru kindi cy'ijuma cyazagera twamaze kugira ibyo dushyira ku murongo, twamaze kugira ibyo dutunganya. Ubwo ibyo rero muvandimwe mu Islam uri gukurikira iyi khutba cyangwa se uko khutba zagenze mu mpande zose, gerageza usakarize bagenzi bawe babashe gusobanukirwa uko khutba zagenze, babashe gukuramo amasomo yatanzwe ahantu hose. Ndetse si nibyo gusa, wowe wasayi ijuma, wowe wagize amahirwe yo gusara ijuma, ugerageza nibikakurangirireho ujye utaha mu rugo, harababa bakeneye kumva inyigisho zatanzwe uzibagezeho. N'undi wari wese uri kureba iyi video ashobora gukora share kugira ngo abandi nabo basangizwe ibyiza byatanzwe kuri umunsi w'ijuma mu makhutuba agiye atandukanye. Ndetse n'abakora comment cyangwa se n'abakomentinga bajye bagerageza batubwire aho basariye n'ibyavugiwemo kugira ngo twese turusheho gusobanukirwa no gutunganirwa mu byiza byacu, dusangira ibyiza, tuganira ibyiza. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naho butaha. La ilaha